Ya no me nipenda kati siku stahiri. You are the one I lean on when I am so tired. You are the rescue when I need a hand. You are my rescue when I need your hand. Let me dance for you. Let me sing your glory. Let me say, oh, if it wasn't for your love and ukwemera no kwizera mutubwira nimba abo mugiye gusezerana ubizi ubiyemeje cyangwa ubyizeye ko nta gitsina muhuje. Kubera ko rero ibijyanye na uburere bw'umwana we bw'ibanze mu karere kacu hafi 40% abana bemeza ko bagwingiye, ariko barera mu bugwingire mu mbere yagaragajwe ugasanga ntabwo ari abana bo mu miryango y'abakene, ahubwo ni abana bo muri ya miryango ushobora kuba ari umugabo utekereza ko akundi yuko umugore utwita nk'ikijumba akarenzaho amazi cyokeje cyangwa se akamuha inzoga igihe ayishatse mu gihe icyo ashaka. Uko byamera kose umwana iyo amezi 9 yamaze ari muri izo nyina afite izo rwaserera zimuriho cyangwa se nawe yitera, hari ingaruka bimugeraho. Nibyo cyangwa se ibyo rero agiye gushaka hano, ariko hano ko agiye gushaka gusa kubera ko tumwe dusezeranye ababwirwa baje gusezerana, abasezeranye n'abazasezerana, buri wese rero biramureba. Inshingano ya kabiri rero twavugaga ari yo kurera ibyo bimaze kubyara, abyarira hehe? Icyo waba ukora cyose hari ubumenyi bw'ibanze ugomba kuba ufite. Ntawe twaza mu gihe ibyo ngibyo ntabwo aribyo nize izo murebe bw'umwana hari ibintu no mu buzima busanzwe ugomba kuba ufiteho ubumenyi. Tugafatanya n'ubwo rero none umwana wafashwe neza, ko wa mwana nyine yafashwe neza kwa kundi twavuze amutwite, akavukira kwa muganga, akonka mu kanya kimara kuvuka, akonka imyaka 2 akonka amezi 6 nta bindi bamuhaye, kandi akazoga mu myaka ingahe? Akazoga mu myaka ingahe? Urumva umwana azamera neza. Ko byamera kose 99% ushobora kuzakuviraho umuntu muzima, ariko wabyica ntubyiteho ntibizakubuze kubyara undi iyo wamubyara. Ubu turi umwana nta muntu azabwira, kubera ko ashobora kuvuga wigiye cyangwa se bakaravuga afite izindi ngeso y'imyitwarire itari myiza. Usanga byose rero ni ukubyitaho. Indi nshingano ya kabiri ku bantu bagiye gushakana bagomba kwitaho, buri wese mu bashyingiranywe afite inshingano yo guha bashyingiranywe ibimutunga iyo bikenewe, kandi ibitunga undi bitanga mu gipimo ubitanga bifitemo no mu kigero ubikeneye bikeneyemo. Umwe mu bashyingiranywe yirengagije inshingano unafite uburenganzira ko yamuregera mu nzego zifite ububasha, bakaba byabamo igihano kirimo no gutandukana igihe umucamanza ariko abibona icyemezo gikwiye gufatwa. Hari abantu usanga bashakana ariko ugasanga ntabwo urugo rutungwa n'umugabo cyangwa n'umugore, nta nubwo ari umugabo utunga umugore, nta nubwo ari umugore utunga umugabo, mwese muhana ibibatunga, ariko ntawuvunishije undi. Wakwaka umuntu ibyo adafite gusa isabana niza kabitangiye ku bibazo rero no gushyira hamwe bafatanya. Ikindi no kubahiriza ihame ry'uburinganire. Ikindi tugomba kumenya hano kubana ko bashakanye. Kubana ko bashakanye bivuze iki? Bivuze iki? Kubana ko bashakanye bivuze ko ugushyingirwa biha abashingira mu buryo bwo gushinga umuryango ndemyabuzima. Ugushyingirwa guha abashakanye uburyo
bwo gushinga umuryango ndemyabuzima ukanabaha itegeko ryo kubana. Iyo umwe mu bashyingiranywe amaze amezi 12 yakurikirana atarabana n'uwo bashyingiranywe, nta mpamvu zifite ishingiro, wa wundi bashyingiranywe ashobora kujya mu rukiko akavuga ati uriya muntu bita Damiye barashakanye ariko ntarandongora kandi nta mpamvu afite zumvikana, sibyo zituma atandongora ngo ashyire mu rugo, nta mpamvu zumvikana zifite ishingiro afite. Umucamanza akabijyamo akareba ibimenyetso agasaba ko nibyo uriya muhungu yamvise ku katsi twamara gusezerana turi abana sinzi n'abana, muri make ngiye mbona andereye birebe ko mutandukana. Nandi magambo rero cyo bivuze hano ugomba gushinga umuryango ndemyabuzima. Iyo bavuze gushinga umuryango ndemyabuzima ni ukurikira ugushyingirwa biha abashyingiranywe uburyo gushinga umuryango ndemyabuzima ukanabaha itegeko ryo kubana kandi ryo kubana bakanabyarana. Ugushyingira kudakurikiwe no kubana mu gihe cy'umwaka umwe nta mpamvu zifite ishingiro bene navuze gutanga itegeko ryo gutandukana. Icyo bivuze ni iki ngiki, gushinga umuryango ndemyabuzima ni umuntu bita wowe ni Mutabazi Jean Damascene na Mukashyaka Immaculée. Bivuze ko Mutabazi Jean Damascene na Mukashyaka Immaculée umwe avaho n'akava iwabo bakajya bakashinga urugo rwabo. Cyambere bagasezerana byo kubona amategeko, cyakabiri bakabana mu nzu imwe mu cyumba kimwe mu gitanda kimwe, bikaminira aho ngaho gusa. Icyo bitanga n'umwana uvamo sibyo, bivuze ko bagize bate babyaranye mbere kugira nyuma yo kugira gute yo gusezerana. Mu buryo bwemewe n'iki n'amategeko uno muryango ndemyabuzima. Naho umuntu uhuje n'undi bakibyo bakabyarana, ikimenyimenye ntawe ujya kubahemba aho muri abana mwewe wenda abakobwa bikoreye uduseke n'abagore bateze ingori n'abagabo tugiye guhemba umuntu wabyaye atarasezeranye. Mwari mwabibona niba n'uwo bikoze uri manga tubwire ntawamuhembye. Ari byo bikomeye buriya iyo umuntu niyo mpamvu iyo umuntu yamaze gusezerana hano mu buryo bwemewe n'amategeko, ubu ngubu itagikurikiraho turishima twese nimutwita tuzaserebura twishime. Urumva iki kibazo aho rero ntabwo bashinze umuryango ndemyabuzima nubwo waba umufasha. Umuryango ndemyabuzima icyame no kuba barasezeranye. Mwego mu kanya nimara gusezerana maze gushinga umuryango iki ndemyabuzima. Ariko icyazamo kuremya ari no kubyara yabivuze gituma umuryango ukomeza kubaho. Hanyuma rero uburenganzira ku mutungo washyingiranywe nabo butangira ryari? Butangira abashyingiranywe bakimara gushyira umukono mu gitabo cy'irangamimerere. Hanyuma ubuyobozi bw'urugo narwo niba ahangaha ubuyobozi bw'urugo rwanyu muzatorwa gute? Muzatera igice bibiri, muzakora amatora muri bagenda bite? Hanyuma ikindi gikurikiyeho ni ibishobora kubatandukanya mukabyirinda. Abantu batandukanywa n'iki? Icyambere bitandukanywa n'iki? Ni ikihe? Ako muzi icyo muheraho ikintu gitandukanya abantu cyambere bose kuvuga ngo ucana inyuma. Cyambere ni urupfu. Rero ubayeho usabye n'amaboko yo kubyemera no kubyakira, ariko ibindi bikurikiraho byose nibyo ushobora kwirinda. Nicyo mwavugaga harimo ubusambanyi. Ubusambanyi si impanuka, si inkuru kubita umuntu asambane n'undi, wabyirinda. Guta urugo nabyo ntabwo ari impanuka, wabyirinda. Kwanga gutanga ibitunga urugo twabivuze biri mu nshingano y'ibanze. Hanyuma harimo guhuza undi ku nkeke. Inkeke ni iki? Tubwire. Aho twaje ngo inkeke ni iki? Ngo ni stress. Kandi inkeke ubwayo ntabwo inkeke ari stress. Yego na stress irimo akaba wundi, ariko inkeke ubwayo iruta stress. Kuvuze stress nuko umuntu abwira ngo tugende ngo uretse gato ndaje ngo uretse ntabwo ndambara. Stress yo ngiyo inkuru stress ariko ubundi bugingo. Ariko inkeke harimo kimwe cy'ingenzi n'ikintu tubwiye nk'ikintu kimwe.
umuntu yakora akavuga ashyira ku nkeke kimwe. Okay, iyo ni bya buri gihe, iyo ni inkeke. Ikindi ikindi amagambo mabi nayo ni inkeke. Ikindi kwintonganya nayo ni inkeke. Ikindi imbere nawe nibyo rero udashoboye. Ikindi kumukubitira nayo ni inkeke. Ikindi ubu niba utazi inkeke uzayimushyiraho. Sibyo? Ikindi cyo gutuma batandukana niba tugushingiye ku gitsina. Hagiye kubabwira mu bikorwa cyane ko ibyo ukorerwa mu buryo bw'ubuzabitsina nubona ari inkeke ukabwira umucamanza azakwaka ibimenyetso nasanga byo mutandukanye. Ikindi no kutabana mu gihe kitarenze amezi 12 ku bushake bwanyu. Iragora bashimire tugiye kwakira indahiro. Ibyo byose tubabwiye nyuma no kubyirinda. Twakire njyewe Uwizeyimana Christophe maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko we Musabyimana Jeanne umbera umugore, tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. yewe Musabyimana Jeanne maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Uwizeyimana Christophe umbera umugabo, tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. agiye kuza Samari Anastase hanyuma haze tugiye kwakira indahiro zabo tunabishyira mu gitabo cy'irangamimerere. Yewe Vitali Bigabo umwanditsi w'irangamimerere wa Tumba, maze kumva amasezerano ya Uwizeyimana Christophe na Musabyimana Jeanne bagiranye imbere ya Nyamuhame rwa benshi, shingiye kandi kubasha mpabwa n'amategeko nemejeho kuva ubu Uwizeyimana Christophe na Musabyimana Jeanne bashyingiranywe nk'uko amategeko abiteganya. Girl, I could stay awake to watch you every time you sleep. And
baby, it's a shame that you don't see just what I see. You wonder what I think of you without your makeup on. When you wake up and your hair's a mess, that's when I love you most. You can put your fears aside, 'cause there's nothing left to hide. Baby, 'cause all of me loves all of you for the rest of my life. Girl, when I look into your face, nothing's ever gonna change, 'cause you will always be beautiful to me. And one day when we're old and gray, my love for you will stay the same, 'cause you will always be beautiful, beautiful to me. Beautiful to me. You could take my breath away with nothing but my t-shirt on. I know what's underneath, girl, you don't need to cover up. I can see it in your eyes, you've got your insecurities. But the way I feel for you is deeper than the eyes can see. Oh girl, you can put your fears aside, 'cause there's nothing left to hide. Baby, 'cause all of me loves all of you for the rest of